harimo isigara harimo gusigara kuko iri sigara uzasigaze wowe noneho numva ngo ntiryo muri taba rwanda nta nubwo ari ugutabara gutabura u rwanda ni uko urutaba mpita numva ko itabi ndigize umwanzi pe nahise ndikandagira ndavuga ntimwongere mu nsengero kuva uwo munsi sinigeze nongera kugira inyota y'itabi sinigeze kongera kugira inyota y'inzoga sinongeze kugira inyota y'abagore nahise nyira nkizwa niyemeza gukurikira yesu Amen ni uko nahagurutse mpaguruka magurutse bwake njya kugura bibiriya ijambo ry'imana ngura n'indirimbo yo gushimisha imana n'iya gakiza zari zitandukanye dore iminsi irashira dutabara ubu twese twe gukererwa dutyo wese icyatumye udakomeza kwiga kandi ubushobozi bwo kuriha mwarimu bufite impamvu ni iy'amateka yabayeho yari ahariho amateka atari meza buriya navuga ko jenoside buriya yatangiye mu mashuri yatangiriye mu mashuri kuko nifuzaga nari mfite gahunda yo kwiga ariko ntibyashoboka kubera amacakubiri yari ariho urasipiriye ukuntu uramagaho reka mbikubwire hari ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere muri mirongo irindwi na karindwi izo ndabyibuka hanyuma rero nawe unanyweye ku nzoga z'amoko yose abaho zitwa za benedictime zitwa za jine zitwa za rikeri nyine ziriya zose narinanyweyeho na divayi twari twabinyweyeho hanyuma rero ko kuri uwo mugoroba w'uwo kubuwa yesu ye nahisemo kubuwa yesu gendahisemo kubuwa yesu ntabwo subiri nyuma genda satani nibyawe byose genda satani nibyawe byose genda satani nibyawe byose ntabwo nzasubirainyuma karero twongere tubasuhuze mwebwe mwese mudukurikiye muri mu mahanga muri mu rwanda muri kure ndetse na hafi uh, abakurikira mwese irembo rgera tv tubifurije umugisha w'imana nk'uko mubibona kandi ndetse muri no kubyumva uh, muri kumwe na Cyprien hakizimana evangeriste nkuko mubituye mubizi hanyuma tuributsa kandi abantu badukurikiye ku irembo tv gukora subscribe ndetse na like birumvikana ibyo byose tukabikora kugira ngo twagure ubwami bw'imana ni muri cya kiganiro rero imizi y'icizere mu rusobe rw'amateka yacu aho tugira gutya tukabazanira abantu bafite inararibonye bakuru banyuze muri byinshi kugira ngo babisangize urubyiruko rwa none n'abandi banone bakomezwe bamenye ko hakiri icizere cy'ibyiringiro by'ibizaba imbere yacu rero ndagira ngo tutagiye muri byinshi tugiye guha umwanya umukozi w'imana abanze twibwire hanyuma muraza kumva ibintu biryoshye mukomeze mukurikira irembo ryera tv muraza kumera neza kandi turabakunda byagaragaye ko mukomeje guhagarara natwe mu murimo w'imana kandi tubasengera uko bukeye n'uko bwije tuvuga ngo imana ikomeze ibashyigikire rero ni imana ibaha umugisha nk'uko nabivuze nyine n'esipiriye hakiza imana kuri mikoro ariko kuri kamera turi kumwe na eme rero reka twakire umushyitsi wacu ni umukozi w'imana ni umupasteri kandi afite inararibonye mu muririmo w'imana rero niyo mpamvu tumutumiye muri iki kiganiro imizi y'icyizere mu rusobe rw'amateka yacu tubahaye ikaze pasiteri murakoze turabashimiye mwatangira mwibwira abantu bakurikiye irembo ryera mbere yuko tuza gusenga ndagira ngo nanjye mbaramutse indamutso yanjye nkunda kuvuga shalom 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 shalomu shalom bakwikirije buriya barimo barakubona abantu bari kure n'abari hafi bose ndagira ngo mbere yuko twakwinjira mu bintu byinshi tubanze dufate umwanya muto wo gusenga hanyuma twinjire muri uyu mwanya murakoze kugukorera ni byiza mukiza wanjye iri turo ntuyemwami rikuneze Atira a shiru jingo ga nge no gawa e su na amakuba n'ibyago bindi uwonizeye ni yesu nagakizake akira akira ubugingo bwanjye ni yesu kandi kubw'ubuntu bwawe undi ni bibi mwana turagushimiye mwana turakunezerewe tugushimiye ko uri imana y'abanyenatwe Muraya muraya cyangwa se muri urusobe rw'amateka y'ubuzima twagiye ducamo twagiye tubona ukuboko kwawe niyo mpamvu tuvuze ngo ntitugitinya n'ibyago birinde uwo twizeye niyesu ni ukuri imana idasaza ni ukuri imana yumva ni ukuri imana ikora ni ukuri imana ibasha niyo mpamvu iki kiganiro turagisengeye sengeye umuntu wese ugiye kugikurikirana uri kure cyangwa hafi sengeye umuntu wese ugiye gukurikira irembo rigerativi izina ryawe rihabwa icyubahiro bwe kandi umuhe umugisha kuko yemeye guhitamo kumva ijambo ryawe tugushimiye imirimo yose tugiye gukora kugira ngo mu maso yawe ikunezeze kandi uyu mwanya duhagararane na marayika maze ikiganza cyawe kibe kuri twebwe urakoze yuko ugiye gukora ibirenze ibyo dusabye ha rero umugisha umwigisha cyangwa se uyu umukozi wawe ugiye kutuganiriza imumpeko yose imucamo ifashe buri muntu wese ugiye kuyikurikira arabo mu gihe cya none arabo mu gihe kizaza bazumve amateka maze bafashwe n'umwuka wera gukomera urakoze yuko ukoze ibirenze ibyo tuvuze mu izina rya yesu amen amen murakoze cyane hanyuma n'ubundi twatangiye tubaha ikaze ababakurikiye bagize abadukurikiye nyine ku irembo ryera tv ariko pasiteri niryari wabonye izuba biragaragara kuri umuntu mukuru cyane muri iki kiganiro kimizi chi, cyizere mu rusage rw'amateka yacu uri umuntu mukuru biragaragara niryari wabonye izuba mbega niryari wageze ku butaka bw'u rwanda cyangwa ku butaka kwisi eh urakoze cyane sipurire navutse mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu na gatatu ni yego ni navutse rwose ibyo bihe ni ibya kera umaze kuvuka birumvikana waragize none mu busore bwawe birumvikana wabayeho ute nyuma y'uko umaze kubyiruka aho wadusangiza nk'ubwo buzima kugira ngo n'abakiri bato bagukurikiye babyigireho kubaha imana cyangwa se bumve ahantu imana yaje kugenda ntabwo navutse mu muryango w'abakristo ahubwo naje guhura na yesu nyuma ariko nabyirutse n'ubundi ndererwa mu muryango w'abantu batari bazi imana cyane mbaho rero mu buzima ntarengirijwe ubuzima butagira imana ndamubayemo ndi umwana ndinda nkuramba umunyeshuri niga mfite gahunda yanjye yo kuzaba umuntu ukomeye cyane ariko sinagira umugisha wo gukomeza kwiga kuko mu bikomere byankomerekeje nyine ni imyigire yanjye Nize ndi umuhanga rwose nari mfite narerewe kwa ukwanya bagerageza uburyo bwo kundihira ndiga neza amashuri abanza ndi umuntu uza akora ikizamini uwa mbere mbabazwa cyane nuko ntakomeje kwiga ehh ibyo ntibataribanga n'iki cyatumye udakomeza kwiga kandi ubushobozi bwo kuriha mwarimu bufite impamvu ni iy'amateka yabayeho yari ahariho amateka atari meza buriya navuga ko jenoside buriya yatangiye mu mashuri yatangiriye mu mashuri kuko nifuzaga nari mfite gahunda yo kwiga ariko ntibyashoboka kubera amacakubiri yari ariho cyangwa se koko n'irundakoko n'irundakarere byari biri mu gihugu icyo ni cyo kintu cyatumye rero ntashobora gukomeza amashuri ibyo byaguteye igikomere cyane nigeze kubivuga mu kindi kiganiro kimwe mbabwira ukuntu nigeze kubabazwa n'ikintu cyambabaje cyane nyine ko ari ukubura amashuri nk'aza kwishakira amanota kugira ngo nze hano muri uyu mujyi nze mbaze babaze imbaza mu bakosora bambwire impamvu ntabonye amanota bakasekanasubirayo hanyuma igihe kimwe nari umuhanga sipuriyere ndibuka ko umuyobozi diregiteri generari yari diregiteri generari cyangwa wari wari witwaga mu icyo gihe yaraje aje ikibazo mu ishuri atubaza twigaga geogarafi do afurike twigaga ibintu bikomeye cyane aza kutubaza ikibazo nza kugitsinda yari aje ajya mu ishuri yandika kuri taburo arabaza ngo puro kwa afurike eti nega ruma pepule hanyuma njya kuri taburo ndagisubiza ndavuga ngo afurike eti nega ruma pepule pariseke seritene regiro zone dote rekomu ra valide in iri son si urumva nari nyiri muri isiziyemane pirimeri ngesubiza gutyo ni uko bituma n'umwarimu wanjye bamuha igaradi bamugira diregiteri byaramuzamuye cyane ariko n'abarimu banjye bababajwe nuko nyine ntashoboye gukomeza amasomo kandi nta bushobozi bafite bwo kurengera murakoze cyane rero aho ngaho icyo gihe geraroke tugerutse mu bijyanye n'imibereho yo mu buto bwawe ubwo amashuri ahagaze byabaye ngombwa nari mfite umuvandimwe hano mu mujyi wa kigali hanyuma aza guturuka mu cyaro rero ndahamusanga ndaza kuko nari mfungutse no mu mutwe dushakisha imibereho dushakisha imibereho dutangira ibintu nyine dutangiriye ku mafaranga makeya yo gucuruza none no hari e, nabyo e, eh, pre, uh -huh, yes. na mateka numvise wenda se nabibonye hari byatangarwa byatangarwa byo kuba mu mujyi wa kigali uko babyitaga ibyo babyitaga hari permis de residence hakabaho na permis ni icyangombwa nyine cyo kuba mu mujyi ibyo byangombwa kandi nabyo byagaragaraga ko babitangaga mu buryo bundi bwihariye bafite icyo bashaka kugenderera wabibonye ute se ibyo byangombwa ibyangombwa kubibona nta twagenderaga kuri dentite nyine usibye ko yari yange yari irimo amakosa ubwoko ariko ntabwo twari tubizi twari tutarabimenya neza ariko hari harimo ikosa ry'ubwoko nyine n'ubwo ariko nabayeho tubaho neza kubera ko nta zindi gahunda za politiki twarimo natwaraje turicururiza imana itugirira neza turazamuka tuba abantu bakomeye cyane turakira nyine nk'ubwo buzima bwo gutunga n'amafaranga ariko utari wakira Yesu n'umwami n'umukiza wawe icyo gihe nakubwiye ko nari mfite ubuzima bupfuye kuko ntabwo bwari ubuzima burimo imana ubuzima icyo gihe rumva nari nari umusore hanyuma muri muri uwo mwaka kugira ngo mu mwaka muri iyo myaka yose nari ndimo gucuruza nkora ibintu byo gucuruza nari nari umusore w'isi nkunzi iby'isi cyane cyane nari mfite amatwara maremare nari nigeze kwivuga kuri icyo kiganiro nari umusore niyita garisondovire nari umuntu ukunda kujya mu kujya mafilimi garisondovire nabaga mfite amafaranga nyine ku iposhe nitwa garisondovire mfite amafaranga amuhagije numva nta kibazo mfite bya bindi byo kuba inzahane ntabyo nigeze ngira ubwo buzima sinigeze mbugira bumeze butyo nta nubwo ari ukwivuga neza niko byari bimeze hanyuma ni nk'ibihe bitaramu mwakunze kwitabira cyane mu buto bwanyu ibyo gihe hari hari ibitaramo by'impara bya referoze aho hose twajyaga tuhazenguruka mu mahoteli yari aha mu mujyi ari menshi cyane hari ahitwa sanssouci hari ahitwa suparandeli hari ahitwa muri za kafi twaranaga sizera sizera hoteli Kiyovu hose aho hose twarahazereraga nyine kubera ko twabaga dufite amafaranga twajyaga tuhumva ko muri hoteli ikiyovu ngo hari umuntu wahibiwe umugore amujyanyeyo tubyumva mu ndirimbo byarabaye nyine byinshi cyane ariko ni ubwo buzima twarimo bw'isi nkunze isi ntari umusore rero umaze gushyika imyaka makumyabiri n'ine niho nahuye na yesu niho waje guhura na yesu inyuma rero mu kwakira yesu ariho turimo tugana yesu waje kumwakira ute ese ni ibiterane byari byabaye siwa birose mu nzozi ni gute wahamagawe mu umva rero sipiriye ukuntu uramagaho reka mbikubwire hari ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere muri mirongo irindwi na karindwi izo tariki uraza urabyibuka hanyuma rero nari nanyweye ku nzoga z'amoko yose abaho izitwa za benedictine izitwa za jeanine izitwa za rikeri nyine ziriya zose nari nanyweyeho na divayi twari twabinyweyeho hanyuma rero ko kuri uwo mugoroba w'uwo munsi nibwo twatumiye umwana nari nara ni umwana twabanaga nyine w'umujene nawe wari warakijijwe yitwaga iya muremyi we yarangije urugendo muri jenoside mu mwaka wa mirongo icyenda na kane uwo musore rero ni we niwe natumiye yari yarakijijwe ni umuvandimwe wari waramuduhaye ngo tumwigishe ibintu byo gucuruza nuko tukabana ariko akijijwe nuko uwo mugoroba rero twari twamutumiye yaje kubana natwe ntiyatinya kuko agakugira ijambo ambwira noneho tuza kugeza nimugoroba tugomba tudakwiriye kurangiriza gahunda mu rugo tugomba kujya kuri hoteli yitwa aho ngaho kuri iyo bare bareyi tw'impara aho ngaho impara zacurangiraga hari hoteli yitwaga twabyitaga ngo ishofa hoteli y'impara rero niho twari tuzamutse tugiye kujya n'abandi bagenzi bagiye twari turi kumwe twasangiye twariye inyama kuba babazi mu mbega nta kibazo dufite nta n'inyota dufite twari tugiye kuvuga rero ngo twe kurangiriza ngo umunsi mukuru nyine mu rugo tujya muri muri hoteli dushaka kujya kuri hoteli aho ngaho mu kumara ariko tugeze hafi tutaragerayo ndi kumwe na bagenzi banjye uwo mu arambwira rwose witwa beri ati wambabare tukajyana ahantu kuko ushaka kumuherekeza ariko kubera ko twakundanaga ndamuherekeza turagenda dusanga tugiye i nyamirambo hari umusore witwaga ngendahayo bernard aririmba muri corral huziyemo uyu munsi navuga ko twakirijwe igihe kimwe twanabatirijwe rimwe uwo musore rero yari amaze nk'icyumweru nawe yakiriye agakiza yari afite sitidiyo nawe we yari umusore w'umusirimu n'uko asomera amagambo y'imana ariko sinayumva numva njye nanywaga itabi eee nanywaga itabi ryinshi cyane nanywaga ibyo ntanyweye ni urumogi ariko nanywaga isigara eee za zimwe za zanditsweho nyiramatwi ntankongi zibuka ni zimwe ehh ok n'izindi zagiye ziza nyuma ariko ubwo nizo natangiye kunywaho nari nfite nagendanaga iniyomace kibiriti nkagira ipaki ya ya naguraga amapaki atatu mbere yo kujya muri mu gucuruza no gukora indi mirimo nabazaga kugura amapaki atatu nkayibikaho kuko nanjyaga amapaki atatu ku munsi nkurumvako nanjyaga rero itabigisha hanyuma ubwo nagiye n'ubundi ifite ipaki yanjye turagenda tugerayo nsanga yabaga mu kazu gatoya mbuka imyotsi barihangana ariko itabi nkare ndavuga ngo nshyiraho iyindi nk'ubu ngubu nicaye ahangaha nabagana ndangije nk'isigari eshanu n'uko ubwo rero bernard barabumbura bibiriya bwarubwa mbere mbonye bibiriya n'uko nkumva bitandeba bitande nta mwanya mfite numva nataye umwanya abandi bari mu mara bagiye kwifata neza nuko ariko bigeze aho ngaho uwo musore aza gusenga arasenga ngiye kumva numva nanjye arasengeye ndi kubareba nyine basenga ndi kureba ariko numva arasengeye yasengeye nk'umuntu w'imbabare kandi nta kintu nabonaga mbaye ariko burya nari nkibaye Imana ubwo yari itangiye umurimo muri jyewe kubera isengesho barasenze barasenga numva barababariye cyane nk'umuntu w'imbabare navuganise uyu muntu uko ari twe tumuhava tumuha devize ngo ajye gucuruza abe abona mbahe iki meze ntego ikibazo mfite ni iki ariko ikibazo mfite ntabwo na ari nyizi nawe ntaramenya yesu noneho barasengarangiza avuga ngo mbisabye mu izina rya Yesu Nuko ndababara cyane mbabazwa cyane nuko yasengeye birambabaza ntuko ntaha hanumva barandareka ariko bati uzaze tuzaba dufite amateraniro ahantu ku gasave gasave byari kunyura mu mashyamba ntari kumvana mu mujyi ngo ngiye gasave byari ibintu nyine numva ntabemerera byeme gusa ari ukubikiza ariko ngumva nta mwanya mfite ndataha rero bagenzi bange ni muri mirongo irindwi na gatatu ni muri uwo mwaka wa mirongo irindwi ni kuri iyo tariki ya mirongo irindwi na karindwi ni ku itariki ya mbere ni ku itariki ya mbere noneho muri uwo mugoroba rero ndataha ngeri wangere mu rugo bo mubitana n'uwo mugenzi wanjye ari umuvandimwe twabanaga ni uko tubategura ameza turarya nkomeza kwinywera itabi hanyuma jya kuryama nsanga abakobwa baje kudusura kuri uwo munsi mukuru bari barangije kompulimenteri barashayita baragerageza nanirwa kubu kandi nari narisanzwe n'ubususurutsi bimeze cyane n'uko bakavuga bati wenda buriya ni uko nyine yanyweye inzoga nyinshi ariko nta ntazari zikindimu n'uko ubwo rero ikibazo nari mfite nibazaga igituma basengeye bano bahungu ingorane nagize rero nari umusore wambara neza w'umusirimu umeze neza garisodoviri ni ko nitwaga garisodoviri noneho ubwo ndagenda ngeze ku gitanda nari mfite ririya tara ry'ikirahure buriya bamanura urutambi hanyuma ndarimanura kugira ngo ndebe ko nasinzira mbura ibitotsi mbuze ibitotsi ntangira kwibaza kandi ubundi najyaga ngera ku gitanda ngasinzira hanyuma ntibazi igitumana abuze ibitotsi noneho ntekereje abo basore se bamba hari ibintu bampaye byagenze bite ese banduze byagenze bite ko ntibuze ibitotsi nari ifite isaha ya kenzeli y'umweru yaguraga igihumbi n'ijana icyo gihe kera nkayireba nkabona iminota ukuntu iri kugenda mbona saa sita zirageze mbona sida sinziriye itabiriye ranshirane ntarebe ushobore kubyuka ngo njye gushaka irindi noneho bigeje saa sita kubera ko najyaga nkunda kujya muri firime ibi bintu by'ikoranabuhanga imana irabifite birenze noneho nibwo nagiye kubona mbona rero ekara y'imana umucyo w'imana warandasiye hareruruya noneho mbona umucyo uraje kandi itara ryanjye rimanuye ni muri iryo joro aho ngaho mu cyumba cyanjye narindi umucyo w'imana niho wasanze n'ubwo ariko sinari nzi ibyo ko ari imana nyine inyeretse ariko umucyo narawubonye neza kuko ntabwo nari nsinziriye gusa nabaye nk'umuntu uhindurwa nsa n'umuntu ugiye mu kindi gihugu noneho muri icyo gihe nibwo nabonye ekara nyine mbona icyumba nari ndimo kijemo uwo mucyo noneho ngiye ikintu natangiye kubona rero natangiye kubona ibyaha byanjye ibyaha nakoze byose byose uko bingana byarakurikiranye ndagira ngo mbwire ko imana ifite abantu bazamwara bazakurwa n'isoni z'ibyo bakoze nta kintu na kimwe kihishwe mu maso h'imana na ese nibona mbona ibyaha nakoze kuva nk'itangira gukora ibyaha kumenya ubwenge no kuva cyagiye umuntu ari umwana akora mu nkono ibyo narabibonye birakurikirana ngeze ku mashuri ngeze i kigali abakobwa twaryamanye bose ndabibona noneho mbona uwanyuma twari twamaze gupanga gahunda ari ku wa gatatu w'umunyakibuye hanyuma birangije icyo nari natekereje ntari nagikora handikaho ngo fe ntuko birangiye gutyo ntabwo namenye ikintu mbaye nagiye kumva numva amarira araje hareruruya ndijye nyine muri icyo cyumba rwose nari ndyamye ku gitanda cyane nuko ubwo amarira baraje ntangira kwihanagura ntagiye kwihanagura mbona amarira arushijeho kuza abaye menshi nuko muri icyo gihe rero muri uwo mucyo nibwo numvise ijwi ry'imana rimwira ngo impamvu bagusengeye nuko uri umunyabyaha noneho rero nta muntu nanone uri kuvuga ngo ndinda bikirane biragenda bite nuko nkomeza kurira naraye ijoro ryose ndi kurira menya ko ndi umunyabyaha ukeneye imbabazi nuko ubwo rero si igihe wabonye bucya naravuze buracyo aryari ngo njye kureba aba bantu mbabaze icyo nakora hane ruya ndetse cyane ngo rero nazindutse ijoro byose nahanaguha inkweto ni saa kumi za nijoro nyine imyenda yagiye yari iteye nambara neza njya muri ndangije nambara njya gushaka uwo musore aho yari atuye mu cyovu njye na rero niyo kuriteze mu mujyi hariya hafi mararungo niho nari ntuye undi rero yari atuye i nyamirambo ngo nagezeyo saa kumi n'ebyiri rwose nanyuze hariya mu mujyi ndamanuka ngerayo saa kumi n'ebyiri ntitugende kwiga tugende mu rusengero uwo munsi ntiyakubaze ati kuzindutse yambwiye ati se ko tutangira saa tatu ko wazindutse cyane nuko ubwo uva yari ari nk'inkokwirwa icyarati ubutumwa bwanjye bwafashe buri nuko inti tugende nuko arabyuka nawe aritegura anagura inkweto nawe arambara nuko turagenda turagenda tujya i gasave tugeze i gasave batangira kuririmba rero we yari amaze no kugera muri korari bari bafite agakorari nyine gato igasave uwo ari umudugudu urimo aba batarenze nka mirongo bari bake cyane kandi umuntu nyine ari abaturage nuko ariko nkigerayo ndagenda nshaka kujya muri corali nyine nanjye barambwira bati ntabwo wowe nyine byemewe nuko ubwo rero ndagenda ndihangana ndicara materanira baratangiye saa tatu atangizwa n'umugabo n'umupasiteri nawe yatashye muri jenoside yitwaga amata y'intwaza yari mwarimu icyo gihe jacques niba wari pasiteri ikayihura hanyuma rero ubwo materanire aratangira batangiza indirimbo ariko ndagira ngo nkubwire sipiriye izo ndirimbo baririmbye nayo se nzimenya rwose nashatse uburyo nzimenya ndazimenya batangije indirimbo yo mu gakiza y'ijana na gatanu ijana na gatanu mu ndirimbo za gakiza ivuga ngo nari imboshywe rwose n'umwijima mwinshi baririmba indi ndirimbo ivuga ngo iyo turi hamwe n'umukiza wacu yo gushimisha iyo turi wacu atuyobora inzira nziza abamwiriningira bakamwitondaho nibo banyamahoro basa ry'umwizera kandi ry'umuvira uryo nyurwa na yesu kubaho kwawe iyo rero ugaturika ukarira yaya ya ya icyo gihe barigisha bigisha ijambo ry'imana ryanditse muri yesaya ntabwo nta ryibagirwa kuko niryo ryafunguye umutima yesaya igice cya mbere umurongo wa cumi na gatandatu ni ijambo rivuga ngo nimwiyuhagire mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu bive imbere yanjye mureke gukora nabi mwige gukora neza mushake imanza zitabera muci n'ifubyi urubanza muburanira amapfakasi ni muze tugira inama ni ku witeke imana ivuga naho ibyaha byanyu byatukura nk'umuhemba birahinduka umweru bise na shelegi naho byatukura tukutuku birahinduka nk'ubwa bw'inama bwera nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu ngo ariko nimwanga mukaguma inkota y'uwiteka izabarya nayo magambo niyo numvishe nuko nibwo bwa mbere nari nyumvise basoma n'irindi jambo ryo muri aburi sinze mm. impamvu ubungubu abantu batakigisha nyine nkayo magambo mm. basinzi cyatumye babireka ariko mm. e, urumva ko nyin satani yigaie hari amagambo yagye yib badusomeano muri aburi e, ya mirongo itanu sishobora kubyibagirwa mirongo mm. wa cumi na gatandatu uravuga ngo ariko umunyabyaha imana iramubaza iti wiruhiriza iki kuvuga amategeko yanjye ugashyira isezerano ryawe ryanjye mu kanwa kawe ukirengagiza amagambo yanjye uko ubonye umujura wishimira ku bana nawe ufatana n'abasambanyi ushyira ibibi mu kanwa kawe ururimi rwawe rukare mu buriganya wicara uvuga nabi mwene so ibyo urabikora nka kwihorera kwibwira ko mpamwe nawe rwose ngo ariko nzaguhana mbishyire imbere y'amaso yawe uko bikurikirana ngo nuko mwabibagirwa imana mwe mutekereza ibi kugira ngo ne kubashishimura hakaba urubakiza utambira inshuro wese aba anyubahiriza kandi utunganya ingeso ze za agakiza kandi biragaragara ko ayo magambo yakoze ikintu gikomeye ayo magambo yageze mu mutima wanjye numva n'inyigisho bigishaga n'isobanuro basobanuraga nahise nimenya ko ndi umunyabyaha si igihe ubonye bahamagara bihana narahagurutse ndagenda pasiteri aransengera hareruya n'abandi bahagurukana nanjye benshi ariko ndagira ngo nkubwire ko nahagurutse aho ngaho numva ntuye umutwaro umeze nk'ibaba nahagurutse numva nduhutse mu mutima wanjye hareruya icyo gihe rero ntabwo byari nk'ubu iyo umuntu yihanaga aba diyakoni kazi bamwitagaho bakamukurikirana bakajya kumugira inama noneho bakamubwira n'ibintu umuntu azira byose apana kwa kuvuga ngo tutavuga ibi bikagenda gutya hari n'ikindi wenda natwe dukizwa twasanzeho hari n'ibindi twagiye tubona mbere ko dukiza icyo gihe babonaga ko ubaye nk’uwangaje urugamba mu muryango bakavuga bati ''uyu muntu umureke wenyine kuko ubungubu bwakizwa agiye gutandukana n'abari umuryango'' bakaguha hafi kugira ngo icyo cyuho bakeuke ibyo byo rwose bibaho byabagaho cyane bibaho kabisa kuko urabona iyo umuntu yabaga akijijwe yabaga abaha igicibwa nuko ubwo rero ngewe banyitayeho bambwira ibizira bambwira ibintu umuntu agomba kwirinda iyo yamaze kwakira yesu kuko narihannye ndatura mvuga ibyaha byanjye byose uko nabikoze nta na kimwe nasize hanyuma none none mu by'ukuri gukizwa ndabizi ko kiba ikizamini gikomeye ku muntu uri gukizwa bwa mbere ariko kandi bikaza koroha cyane iyo umwuka yaje guhindura za gurupe gohindura za gurupe boro reka nze mbikubwire uko nakijijwe nkomeze mbavuge aho ngaho kuko twatandukanye gutyo tu iteraniro ryaratindaga twebwe ntabwo byabaga nk'ibibyaye amasaha y'iki gihe urumva twebwe twatangira twatangiragasanga tukanagiza na saa cyenda nta kibazo nta twahabaga hari umudendezo nyine ibintu by'amasaha byari bitari byabaho ni uku abantu bagatanga ubuhamya bagashimira imana bakavuga ibyababayeho mbese ukabona ko hari muvuma nyine pante noneho ubwo rero twaratandukanye dutashye nakubitanye n'umuntu uri kunywa itabi numva n'umuvandarishati kubera ko ugenda anywaga itabi n'umuvundi wungaga amapaki ku munsi naniriwe ntarengweye agati makaro ariharehe nanitarengweye naratashye nuko rero n'umuvandarishati kandi nyiri kumwe data bose ntabwo ugenda igeze ngira ibintu nihisha ngo ngire ubwiko navuze ntigende ashaka itabi “uyu umuntu ko yari amaze kwihanarashaka itabi guti nahise ndigura kuko nari ifite amafaranga amaguru ya eshatu turagenda tugeze muhiri wabo ndarinkwa ndinkwa bari turi kumwe nabo ariko bakubwira yesu reba nyine bari bambwene nihanye basengeye byarangiza babona rero si ku itabi ni ku itabi rero ndarinkwa ya mbere na rero uku ntamaze umwanya muremure nta wita itabi ndarikurura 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 ndarirangiza shyiraho irindi ndarikurura ndetse igeze ku rya gatatu numva riranyishe sinarina nguyenakacyayi sinarina ariye sinakintu na rina noneho mpita numva itabi numva riranyishe pe noneho nibwo nitangiye kwibaza ntarekose koko kandi bari bambwiye ububi bw'itabi noneho baza kunsomera ijambo ryo muri Yesaya mirongo ine na kane umurongo wa makumyabiri riravuga ngo uyu muntu ary'ivu ayobejwe n'umutima we w'ibeshye ntabashe gukiza ubugingo bwe ntarushye yibaza ati mbese icyo mfite mu ntoki si ikinyuma cyayaya numva isigarana niyo nsigaranye mu rukino kuko ntangira kumwe no ko ari kinyungu noneho numva ntangira kumedita ku itabi ndavuga ngo itabi harimo isigara harimo gusigara kuko sigara uzasigaze wowe noneho numva ngo ntiryo muri taba rwanda nta nubwo ari u rwanda ni uko uk'urutaba mpita numva ko itabi ndagize umwanzi pe nahise ndikandagira ndavuga ntimwongere mu nsengero kuva uwo munsi sinigeze nongera kugira inyota itabi sinigeze kongera kugira inyota y'inzoga sinongeze kugira inyota y'abagore nahise nkira nkizwa niyemeza gukurikira yesu amen ni uko nahagurutse mpagurukamahagurutse bwacyenjya kugura bibiriya ijambo ry'imana ngura n'indirimbo yo gushimisha imana n'iyagakiza zari zitandukanye bari batarazihuza hanyuma rero ubwo niyemeza kuvuga yesu hanyuma za ndirimbo rero nize mushaka ba bantu barazinyigisha nagiye ku cyumweru nzizi cyane zose za zindi baririmbye nahise zifata none ikindi twa yenda tukubaza tunibutsa abantu badukurikiye mu kiganiro imizi y'icyizere mu rusare rw'amateka yacu dukurikirana kandi kuri irembo ryera tv hanyuma waje kubatizwa ute hanyuma abandi nyine ya sosiyete cyangwa ya gurupe yawe mwabanagamo mujya bo nkimara kwakira gakiza rero mm. ntabwo nigeze mpisha abavandimwe mm. naragiye mbwira inshuti zanjye ndaabwira nti twasangiraga mm. sinzongera guhura kujyana namwe mu kabari Sinzongera kuza kubatereta mwa bakobwa mwa ntihannye ndamaramaza bose mbasezeraho ndavuga niba mushaka namwe gukizwa ni muze mwakire yesu reagisiyo yabo yagaragaje mu maso yawe icyo gihe urumva habayeho gucibwa mu muryango ntabwo babyakiriye neza kuko barambwiye batese n'ubundi ibintu wakijijwe n'ibiki ngo n'ubundi ngujajwi rungururwa kabiri ngo ubundi se dusanzwe warabatijwe ntabwo ibyo bintu byagakiza byari bitarumvikana muri uyu murwa wa kigali byari bitazwi rwose urumva ko abakirisitu bari baratangirira hawi gasave hano mu mujyi rero nta bantu bari bahari bazi imana bataraza urakomeza n'uko ubwo rero njye mfata desiziyo hari korasi bari baturirimbiye nayo yaramfashije cyane ivuga ngo njye mbise no yesu genahisemo kubu waye su genahisemo kubu waye su genahisemo kubu waye su ntabwoza su biri inyuma genda satani n'ibyawe byose genda satani n'ibyawe byose genda satani n'ibyawe byose ntabwo nzasubira inyuma ni korasi yarafashije cyane natwe twakijwe tuzumba ku buryo abantu baje gusobanukirwa n'abafite ubumuga n'imwe yari nka mukuru wanjye bageze bavuga ngo ni muze mujye kureba umusore wasaze ariko baza bakareba bagasanga ntabwo nasaze ibisazi byo kugendera ntabwo byigeze binaniza gukora umurimo nari isanzwe nkora haleruruya ubwo rero natangiye nkomeza imirimo hanyuma habaho gucibwa mu muryango wo gusuzugurwa no kwangwa bene byose nbyita ibigeregezo byumva ko ari ibintu bya karande bambe bya ibyaga bya rusange ni ibya rusange kuko numvaga nahise nsoma muri matayo urumva maze kumenya muri matayo niyangaje gusoma bibiriya nyisoma ntibingoye ariko nayirangije umwaka umwaka warangiye nyirangije byose wibitse mu mutwe tugarutse inyuma hari icyo uyu munsi twebwe nkatwe twigisha cyangwa n'abandi dukunze ko ikibonezamvugo cyabyo gisa naho cyahindutse mbere babyitaga igice abandi bakabyiba uyu munsi turabyita inyigisho bashya mwebwe ibyatwaraga igihe kingana iki kugira ngo bakwigishe kugeza ubanjye kuva kuri iyo tariki bwakenjye no kwiyandikisha ku munyigisho z'igice naryaga mfata urugendo nka ggasave hajya kuziga nazize amezi wumva kuva ku kwezi kwa mbere kugeza mu kwezi kwa gatanu nge nazize amezi atanu atanu nabatijwe ku itariki ya mirongo itatu y'ukwezi kwa gatanu muri mirongo irindwi na karindwi eee n'ibyo tariki mirongo ahantu mu karuruma ni ahantu bagomeye abantu baje kuduseka nyine abantu bugiye kwidumbura mu bintu by'ibyondo n'ibyo ariko kandi uriya mubatezo wakoraga ivugabutumwa ku rwego rukomeye abantu barazaga bagashungera bagakizwa cyane rwose nabyo tuzabigira n'ikiganiro ubutaha tuba rwose kubatereza mu rusengero kuko icyo gihe rero mu mubatezo wabaye nibwo niho umuntu atanga ubuhamya bakamenya ko kanaka kuko yabaye uburukure akanabatizwa bose babireba babireba natangiye kuryoherwa kugeza ubwo iyo nanjye maze kuryoherwa mbura nibyo mbaza hanyuma umaze gukizwa winjiye mu itorero itorero rikwakiriye ubaye iki iyihe mirimo wakoze iyo mu itorero ukimara gukizwa ubwo twavuga niba ari uburirimbyi niba ari ubudiyakoni nk'iyo mirimo nkimara gukizwa numvishije imirimo yose y'imana nayo ikora ariko cyane cyane nkumvishije nk'iyo nkunze kuririmba eee ubwo rero ni umwe mu bafundateri bawuziyana ehh waje nyine twabanje kuririmbana nabo bigasave hanyuma ruyarusengero rumaze kubakwa byabaye ngombwa kugira ngo rubone korari corral de la roussien niyo yatangiranye na ruyarusengero rwara undi munsi twatangiye muri mirongo irindwi n'umunani niho twatangiye corral muri mirongo irindwi n'umunani ni bwo uwo musore uwo mugabo mukumbwira bernard niwe wabaye umuyobozi wayo wabaye umuyobozi wayo bwa mbere hanyuma rero ubwo dutangira uwo murimo wivugabutumwa butumwa wo muri corral ariko icyo gihe ntabwo nicaye nakoraga akazi kanjye ku bucuruzi nakarangizaga mu masaha cyenda hanyuma nyuma ya saa cyenda nkajya mu baturanyi bose nkabwiriza ubutumwa twajyaga dufata amatireti hariya muri buri muri emporimori noneho tukagenda tuyatanga uriya murimo aba Yehova bakora akora nitwe twawukoraga mugenda mutanga udutireti ntasanga ntaba hari nkagaha abana ariko nkazasubirayo yego hari indi ndirimbo yakundaga kuririmbo bavugaga ngo tugende magana ane na cumi n'eshanu magana ane na cumi n'enye iyo niyo twaririmbaga n'izindi ndirimbo nizo zamuhagurukije nizo zandaye n'umuhamagaro mwinshi cyane bituma numva nkwiriye no kujya kubwira abari mu rwanda hose Indirimbo indirimbo magana abiri mirongo inani mu ndirimbo zo gushimisha imana magana magarabiri mirongo inani nimwe ivuga ngo ni nirukiko ubabwire magana maganabiri mirongo inani n'enye n'ebyiri ivuga ngo abantu benshi bataye uwiteka bazimiye nk'intama zahabiye kure magana maganabiri mirongo inani n'eshatu ivuga ngo ijwi ry'umwungere twumva magana maganabiri mirongo inani n'enye niyo ivuga ngo hari nta mu n'icyenda izo ndirimbo zose zari indirimbo zatemye abantu benshi babyuka dufite ingoma tugenda twivuza ku musozi n'amapendo n'ikigi amapendo n'akagoma nuko ubwo rero byatumye dufonda ibyumba by'amasengesho byo mu maserire mu makaritsiye ubwo rero nabyo byakoze umurimo w'ivugabutumwa cyane ubwo urumva rero nabaye umuyobozi w'ibyo byumba rwose bituma rero niga indirimbo nyinshi nashatse uburyo kubera ko nayoboraga ibyo byumba nashatse ukuntu umenya n'indirimbo nyinshi nubwo nari ntaziza ariko nashatse uburyo nzimenya cyane ko icyo gihe beshi bari bariho mm, nta nah, uh, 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 nah, makorari yari ahari menshicyae twarazikoreshaga eh, cyane mu byumba by'amasengesho mu mm. materaniro twaririmbaga indirimbo yo gushimisha imana gakiza ntabwo nah, twaririmbaga indirimbo imwe ngo hajyeho amakorari mm. mm. mbere y'uko nza kukubaza ikindi kibazo mm. no, muri ubwo buzima bw'ubusore waje gushaka ute uh, bo icyo gihe rero uwo mugenzi wanjye niwe wabanje gushaka hanyuma na igitekerezo cyo gushaka cyaje mu mwaka wa mirongo inani na kane inani na kane inani na kane rero nibwo nakubitanye n'ikibazo twarageze ku mutungo w'amafaranga twose nta kintu twari tubuze gupanga ubukwe byari ibintu byoroshye cyane kuvuga ngo tubupange gutya na gutya kuko abantu ntabwo benshi bari bazi ko nzashaka kubera ko nahise nirundurira mu gakiza nirundurira mu mana ko nyimara kwakira yesu numvishije nduhutse yesu yavanye ku ntebe yitwa maganya anyicaza ku ntebe yitwa nta maganya noneho bituma ndundukira mu mana nk'ukuriya kwa samweri bibiri iravuga ngo ngo nta jambo na rimwe ryagwaga hasi rya samweri ngo abantu bose bamenya ko samweri yarundukiye mu buhanuzi bw'uwiteka ngo uhereye idani ukagera imbere ishaba bose bari baramenye ko namaze kwirundurira mu mana ariko noneho nibwo hatangiraga bwabo ubyutse nakubwiraga nyine bw'irugarika ngira ishyaka noneho ryo kujya kubwira kuvuga ubutumwa mu ntara zacu yacu nibwo rero imana yahagurutsaga uriya nyandwi enoke aza atabaye atabaye umurimo w'imana kuko aba bantu bacu bari barakijijwe baraba katolike yari umupasiteri n'ubundi noneho rero ubwo rero byabaye ngombwa kugira ngo njye kumufasha kuvuga ubutumwa nyine nkagenda muzanira abashyitsi nuko niho namenyaniye rero n'uwo mufiyanse wanjye we na mukuru we nibo bari baratangije ikintu cyitwa agakiza muri ibyo bice aho za rugarika ubwo twibutse ko abadukurikiye bari mu mahanga bahavuye kera ubwo rugarika biragaragara ko niyo mu cyahoze ari gitarama ubu ni mu karere ka muhanga ntaho ngaho rero biri muri kamonyi ubu ngubu ubu yaje hano muri kamonyi ubwo rero niho abo bari baratangije we yaje rero azanywe na ruperezenta kugira ngo atabare umurimo aze afashe vuba kirisitu umuvugizi wa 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 mu rwanda uriho icyo gihe niyo yari isanzwe urwemo hanyuma waje gutekereza gushaka uwo mukobwa umva kera twarasengaga ntabwo twapfaga gukora kurambagiza kuri watsapu nk'uko ubu ngubu abantu babikora ubu ngubu cyangwa kuri fesibuki n'ibiki byose oya twebwe twarasengaga noneho oya twarasengaga noneho umuntu akamenya n'ibihamya bivuye ku mwana twebwe rero ntabwo twayoborwaga n'umubiri twayoborwaga n'umwuka icyo gihe rero nanone niba ntazone ko n'umwuka wera nyoborwa n'umwuka noneho mfite mfite ibintu by'ibihamya byinshi ubu hari urubyiruko ruri kutwumva narwo rushaka kubaka ingo nziza bakavuga ati kuko nakiriye nabatijwe icyo gihe ariko muri mirongo irindwi n'icyenda ku itariki ya kane nibwo nabatijwe mu mwuka wera ni nabwo nubwo nagize noneho imbaraga zo guhamya yesu none rero urubyiruko ruri kutwumva narwo ruribaza ati aba bantu ibintu bari kutubwira ko natwe dusenga ariko twasenga hakaba n'undi wanashatse umugore koko yasenga yego urasenga ariko bikangaje ubundi akaba aratandukanye ariko noneho umuntu agira aba yabonye ibihamya ariko akagira no gukunda ukagira no gukunda ukagira ugahitamo ukanahitamo n'ibihamya ariko bifatanyije cyane rwose bitavangiye mu bitari by'umuntu nk'uko ubukwe bumuha umuraro ukunda bukozwe ubu rero muri icyo gihe reka nabwo uteguraga nibyo nashaka kukubwira naje gukubitana n'ikibazo uwo mugenzi wanjye aza kumyesikuruka amafaranga agera kuri miliyoni enye n'igice za mbere y'intambara miliyoni enye n'igice urwo urumva nibyo mubwirwa noneho icyo kibaye kandi nari n'aramaze gupanga ubukwe hari mu kwezi kwa kane twarapanze ubukwe kuko bugomba kuba mu kwa cyenda ku itariki ya munani nubwo gukora umukwe ufite amafaranga ni nk'ako kanya amafaranga ya n'esikurusi ntabwo nabivuga ni birebire ni birebire ubu ugitekerezo nsigara ntafite n'ifaranga na rimwe ariko nari maze kubatizwa mu mwuka wera numva ahantu ntuye muri yesu nkunda kubwira abakristo bangi nkababwira ngo mfite imiturire myiza mfite imiturire myiza muri christ yesu kubera ko yesu atuye muri bye nange nkaba ntuye muri we nibwo rero nahise nshimira imana mbwira yesu ndamubwira ndagushimira kuko mpuye ikibazo ndi kumwe nawe uwo mugezi wanjye naramubabariye naramubabariye yajyanywe na jenoside hanyuma ubukwe ariko bubaje kubukomeza ubukwe bwarabaye icyo gihe ntiyemeje sipuriyere ntiyemeje kuvuga ngo ntabwo ntibukoze kubera ko numvaga mfite nta buryo mfite ariko naravuze nti icyo nzi ni uko nzajya mu ijoro nzakorera yesu bubaye butabaye nta kizambuza nta kizantandukanya n'umwami wanjye nk'uko ijambo ry'imana ribivuga mu baroma igice cya munani mirongo itatu na gatanu ngo mbese ni iki cyadutandukanya n'urukundo rw'imana ruri muri Yesu mbese nta makuba mbese ni ibyago mbese ni inzara mbese ni ukwambaro ubusa kubera ko narirasomye rero igitabo cya yobu cyaramfashije cyane yobu ukuntu yifashe amaze guhura nabyo abibazo yari avuze ngo izina ry'uwitekanirwe ishimwe ngo muri ibyo byose yobu ntiyigeze akora icyaha haba ni kubiherereza ku mwanya ntiyagire wabiherereza naryo gihe rero nibwo nahise usanga pasiteri wanjye uramutekereza twakoranaga mu gakinjiro haliluye ndamubwirane inge na yose uba twambuye ni mu ducumbikire amba icyumba iwe ndamubwirane ubu uzavuga ubutumwa nanjye mvuge ubundi dutahire hano tuzarya icya cumi n'amatoro by'abakirisitu haliluye nibwo rero nagiye mu misozi kuko ndavuga ubutumwa nanirwa kubwira ibyo kurongora ntabihagari ubwo numva birahagaze nyine byaranze ariko umukobwa wari waramubwiye wowe ntacyo namubwiye nuwo mwanya uwo mwanya ntari navuga nahise mfata desiziyo muri ako kanya bikiba do urumva nari ntaramubona wari utaramubona urabonaka utararambagiza hariya kiri mu giturage urumva mu irugarika iwabo nari ntaramubwire ayo makuru ariko njyewe numvaga ko niduhura nzamusezeraho neza ko nta kibazo twari dufitanye kandi yarakira umujeni yumva numva nyine tudakoze ubukwe yabukorana n'undi bikarangira njyewe nkikomeza agakorera yesu ye na nirasariye mu mana wenda kubera ko cyane nta na telefone zabo gahungu muhammadirengwa ituma ubwira ayo makuru yabaye ubwo rero n'abakirisito bagenzi bangi ntabona nabwiye ayo makuru amakuru yavuze pasiteri niwe wakomeje kugenda byamamaza jena ari imana yamuha indirimbo ya magana abiri na gatanu ivuga ngo urwane intambara nziza kirisito ni imbaraga zawe haliluye nka ririmbo yose urwane intambara nziza kirisito ni imbaraga zawe fata urugi rwaguhaye ngo buguheshe ibyishimo harimo igitaro kivuga ngo wabujijwe kwiganyira wizere gusubuntubwe uzabona urukundo rwe kwarirwo rukubeshaho nutinyewe gucogora nta yinduka nagukunda yesu nibyose umufite ntacyo babasha gukina urukundo urwe ruzatubeshaho muri icyo gihe rero ni bwo na ese njyamwivuga nibwo twagiye kubwiriza ahantu hitwa za mageregere jya wumva tubwiriza za karama hejuru hariya tubwiriza za runda za shyorongi mu kwezi kumwe nari imaze kuvuga ubutumwa ahantu henshi cyane rwose turirimba ziriya ndirimbo ngo iminsi irahita vuba ngoirahitayihutairahita yihuta yi ukoihita benshi bapfa batamenya umukiza hariho icyo twakora tugikora n'umwete tutabara ubutweba

ibyo uzabishobora ntibizakunanira niba ufite umwuka wera n'urukundo rw'imana ibi duhita tubishatse by'ukuri tuyisenga n'umwete dukora iby'imbabazi irashira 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 dora iminsi irashira dutabara ubu twese twe gukererwa dutyo wenda tugarutse gato ku bagomeje gukurikira irembo ryerativi turagira ngo nanone kandi tuvuge kuri iki ngiki tu twavuga ngo mu by'ukuri ni ibihe bihe by'ububyutse mwabayemo ariko ibyo kurungura ntabwo mbirangije ntabwo birangije ariko ngaruka koko kuri iki kintu ubukwe bwaje kuba bwaje kuba nk'uko imana yabivuze nyuma y'uko pasteri agiye abivuga abantu bagize ishyaka igihe cyarageze umwe na rero abwirije ubutumwa iyo twamamaje ubutumwa ubundi niyo nyungu yacu yukuri hareruye umwe rero yarambwiye ati ntabwo nshaka kuba umwage kwa pasiteri mfite amafaranga ibihumbi mirongo itandatu ndabiguha nasubiye mu kazi mu kwezi kumwe mu kwezi kumwe ya mafaranga mirongo itandatu na rimwe byajemo ibihumbi ijana mbwira yesu ndamubwirane igituma tutakora ubukwe niki ntagenda mpamagara wa mukobwa rero hareruye ariko sinamubwira mubwira ingorane nagize mubaza niba azanyihangane agategereza arambwira ati ngewe iby'imana yavuze ntacyo twabihinduza nzagutegereza hareruye mu ncamake rero ubwo twahise dupanga ubukwe uwo mwanya nari namutumye nti rero dufata urwandiko wandike nanjye nandike ibyo ukeneye nanjye ibyo nkeneye hanyuma tubibwire imana dutangize ubukwe mu kwizera duhagarara ku ijambo ry'umubare buriya ibice cumi na cumi na mirongo itandatu rivuga ngo ari kutizera ntibishoboka kuko ayinezeza kuko wegera imana akwiye kwizera ko iriho ikagorora abayishaka twarayateranyije agira ibihumbi mirongo cyenda ngira ibihumbi ijana na makumyabiri ibihumbi magana abiri na cumi arambwira ati reka tubikube kabiri tubikuba kabiri ibihumbi magana abiri na makumyabiri turayasengera imana dukorera ubukwe neza ibyangombwa byose bifite mu mezi atatu ubukwe uko babura

hanyuma ubu umaze kugira abuzukuru bangahe umaze kugira abuzukuru bane eee rwose uko tugarutse rero kuri cya kibazo cy'ayo mateka ndetse abantu basa naho bagenda bayigiraho kugira ngo bibafashe kubaka ejo heza habo no gukomeza guhagarara muri ubwo butwari bwabo twakwibaza ngo ni ubuhe bubyutse mwabayemo ushobora kwibuka bwabaye nko mu rwanda bwakoze umurimo ukomeye mu kuzamura yari itorero cyangwa se no kuba abantu barabuye ubu buryutse twabayemo twabayemo icyo gihe nari umusore nyir'umusore umusore niho navuga ko nabonye ubu bwutse cyane kuko nabubayemo murumva ko nari mfite twari ikintu cyazanye ububyutse cyane ni izi ndirimbo zo gushimisha imana neza agakiza kuko za resipire zari indirimbo nyine umuntu aririmba wagera ahantu ibintu bigahinduka ubireba Amen hanyuma rero ikindi navuga cyane ni uko twagize ishyaka ry'imana ryo kubwiriza ubutumwa ahantu hose cyane cyane mu masoko ngiye nabwirije mu masoko kubera ko uruvange n’umucuruzi abanyesoko barahinduka ubutumwa narabukubitiwe byabaye ibintu byinshi cyane ariko havamo abakizwa na n'uyu munsi wa none ni abakirisitu hanyuma rero impamvu nkubwira ko n'iyo corali nayo twafatanyaga yakoze umurimo ubu byutse buraza bukwira hano muri kigali abantu imidugudu iravuka hariya kimihurura harafatwa gikondo ahantu hose mbega ibintu birahinduka ibintu birahinduka zaremera ziravuka n'ibindi n'indi midugudu yindi nyine imana yakoze ibitangaza twajya tubona abarwayi bakira mbega abantu barihana barahinduka mu buryo bufatika mu buryo bufatika abantu ubona ko abantu bakunze imana gusa ikindi kigaragara nk'amwe mufite inararibonye bigaragara ko umuvuduko w'abakizwa muri iki kinyejana usa naho wagabanutse ubu ntari nk'ibi kibyatumye abantu umuvuduko wo gukizwa ugabanuka bo urabona ko ibintu byitwa za sisiteme nibyo abantu bagiye bazana bidasanzwe cyane cyane nakubwira ko muri itora ryatangiye kugira shite arumva kandi na nyuma y'intambara habonetse nyine ibintu bitandukanye mbese wabona ko abantu benshi bagiye bakunda kugira ibikomere cyane nk'abantu bari bazi bakijijwe bitwara nabi muri jenoside icyo kintu nyine cyatumye abantu bagwa mu ntege nkibenshi mm. none no, ikindi wenda twakwibaza ni iki dushobora gusanishana ari butumwa ryo muri icyo gihe n'iriri muri iki chij... gihe ubona bifite irihe tandukaniro itandukaniro rihari sinavuga ngo twabasubiza muri mu byo twarimo by'ingoma n'iki byose urabona ko ubungubu hariho iterambere n'ikoranabuhanga n'ibyuma n'ibiki byose ibyo bibaye byiza abantu babikora ariko bakagira bakuzura n'umwuka wera kibuza abantu kuzura umwuka wera muri iki gihe ikintu rero navuga ntabwo namenya ikintu cyabaye kigatuma ibintu bihinduka ariko icyo mbona cyane ngewe cyazanye intege nke cyane ni uko abantu bananiwe ubundi amasengesho amasengesho yabaye make ibintu bizanya intege nke ni kubura kw'amasengesho no kuba abantu bafata igihe ni ijambo ry'imana si ukuvuga ko abantu n'ubu bataryiga bataryigisha ariko urebye ikintu cyabihinduye kigahindura ibintu navuga ko abantu hari ibintu batakaje cyane cyane rero ikintu batakaje cyo kugira ishyaka ry'umurimo w'imana ndibuka ko icyo gihe ntabwo umuntu yumvaga arindamu ashaka zoza z'ibindi bintu ahubwo yumvaga ashaka umutwaro abakozi b'imana babaga bafite umutwaro nyine w'uko abantu bakizwa kugeza ubu rero abantu benshi cyane bashatse ibindi benshi mbese byabaye nk'akazi byabaye nk'akazi byabaye nk'akazi abantu bishakira ibyabo navuga ko ni nka biriya byapa uriya abwira bademati badema barasigiriye barigendera nibyo ibyo abantu benshi bagiye batakaza imyaka umaze mu itorero ukoreramo umurimo w'imana ni ibihe byiza waribonyemo mbese ni ibihe byagukomerekeje muri ryo nge rero mu by'ukuri akubwiye ko njye nagize imiturire myiza nkura muri yesu yesu atura muri gihima gukizwa hari ijambo ryanditse mu bagaratirari rivuga ngo nabambanywe na kirisito none ubu ndiho ariko si uriho ahubwo ni kirisito uriho muri gihwe ibyo nkora nkiri mu mubiri bikoreshwa na kirisito wankunze akanitangira iyo umuntu rero nge nta bintu bishobora ku Navuga ngo kubera iyo miturire myiza nta bintu byashoboraga kukongeraho ngo bigire icyo bintwara ariko byaragerageza ibyo mpamya ni ukuri cyane ntabwo bibura ariko nta kintu na kimwe sinigeze njyirane ikibazo n'ubuyobozi ni umukristo cyangwa se mbaye na pasiteri ntabwo nigeze njyirane ikibazo nta mwanya nabiha uwaje kuba pasiteri ute rero muri iryo vuga butumwa hanyuma mu jenoside irangiye nibwo nagiye kwiga ishuri rya bibiriya gisenyi ni uko njya kwiga mara y'imyaka itandatu icyo gihe wagiye uri iki nagiye ni umudiyakoni kuko nabaye wabaye umudiyakoni muri mirongo irindwi n'umunani aha bivuga ngo none se abantu habonye ugiye uri umudirakoni wagiye woherejwe n'itorero cyangwa se ni icyemezo wifatiye ni icyemezo nifatiye kuko nabonaga abantu bari mu bindi nuko njye numva ugize inyota yo kujya kumvisha kwiga ijambo ry'imana kugira ngo numve ko naryunguka nk'uko mbega bariyeri ya sinize iveho he ukazi iyo aribonetse bari kubitangaza ngo bashaka kujya kwiga nuko nagendjayo mbwira umushumba arambwira ati ntacyo tuzagufasha nuko atereka mbazo mbazo umudamu utubyemera abyemera aramubwira ati simba z'umukozi w'imana kujya kwiga hari ihangana ubuzima sigarana abana ariko ndagenda ndiga yesi ashima myaka itandatu ndayirangiza ndaza bahita bansengera mba pasitiri baba bakubonyemo impano ubu baye uraza ukorera imana kugeza munsi kugeza n'umunsi wa none twerekera ku musozo kuko twerekera ku musozo abantu badukurikiye wabaha inama ki muri iki kiganiro imizi y'icyizere umusore rw’amateka yacu ni ikihe cyizere waha abantu bari gukizwa uyu munsi ni ikihe cyizere kandi waha abantu badukurikiye iko bari kunyura mu rusobe rwinshi kandi rwose rusa naho rugonga agakiza ni ikihe kizere watanga ukurikije n'ibyo mwagiye muhura nabyo ariko mukakomeza mugahagarara gusa amagambo ngewe yamfashije niyo nabaha cyane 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 ijambo nagendeyeho ni ugukunda ijambo ry'imana njye nakunze ijambo ry'imana n'uyu munsi wa none sipiriye ndayikunda nakubwiye ko ubu naryize nkaba nzi na buri nyuguti ya buri ikivuga yo mu ijambo ry'imana kandi n'ubu ndacyashaka kwiga ntabwo ndavuga ngo hari aho nagera n'ubu ndacyakeneye n'umufite amatsiko y'ibyo yose agiye kunkoresha nkoresha simbizi muri iki gihe cy'ikiruhuko nabyo ntiwazinabikubwiye ariko ubundi mu kiruhuko ikizabukuru cya deperi ariko cya deperi kitari cya yesu ni icya deperi ubu rero uyu ni umwaka ngize ni uwa mirongo irindwi uyu ni umwaka ngiye kwinjiramo ni uwa mirongo itandatu n'umunani ujyana w'ibirutaho eeeh ariko rero uko bigaragara nta muntu wabimenya Yeah. Yeah. ni no, ukubera no, ko no, rwose uri mu kiruukokuba naranyweye amasherekaya yesu ni no, kubera kugira imiturire myizaimiturire myiza muri kristo yesu iyoterime ngira ngo abantu bose baraza kuyakira bifurizanya <laughs> imiturire myiza muri kristo yesu ndetse no mu mwaka kandi abagize imiturire myiza <coughs> muri kirisito y'ese nta n'icyorezo kibagera kuri naye imana aseka yandize yarandize n'ubungubu imibereho yanjye mfite imibereho myiza n'ubuzima bwiza butarimo indwara Yesu ashimwe cyane imana ishimwe ni ukuri kandi imana yagiye ikora imirimo ikomeye ubwo rero dusoza hanyuma rero icyo navuga nabakundisha nabakundisha ibi byera nibyo navugaga byakozwe n'intumwa nabahavirise byakozwe n'intumwa igice cya makumyabiri na kane umurongo wa cumi na gatandatu haravuga ngo na ngo cumi na gatandatu umurongo wa cumi na gatandatu makumyabiri na kane haravuga ngo nicyo gituma mpirimbanira kugira umutima utandega ikibi ngirira imana cyangwa abantu iminsi yose icyo ni ijambo rya mbere ikindi ni ukumenya ririya jambo pahure yavuze ngo genda bambanywe na kirisitu haleruruya ni ukwiyemeza rero gukizwa si byo si ukamenya ko ubuzima butarimo yesu nta agaciro buba bupfuye nta gaciro buba bufite nabifuriza rero ko bakizwa haliluja bakabambanwa na kirisito iriya mirimo ya kamere yose nyine bakayibamba mu bagarati ya gatanu cumi n'icyenda kugeza kuri makumyabiri na rimwe noneho n'izindi kamere za zindi zijya zihisha abantu batamenya muri timoteo wa kabiri ibice bitatu umurongo wa mbere avuga ngo icyo gihe ubuhenebere bwo mu minsi y'imperuka bakabyirinda ngo bazaba bikunda bakunda imiya birarira bibona ibyo ni ibintu nabyo abantu bakwiye kubamba amenyo rero nta kindi kindi kizadufasha ni ugusenga no gusoma ijambo ry'imana no kuba amaso no kwirinda reka rero tubashimire mufite ibintu byinshi wenda imana izadufasha bongere mugaruke mu muduhe ubuhamya mufite ubuhamya bwinshi ndabizi mufite ni ukuvuga ngo ibintu byinshi ntitwabirangiza muri uyu mwanya muto tuba dufite reka rero n'ubundi tubasabe mu nsengero abantu bose bari bakurikiye irembo TV kugira ngo bakomeze kugira umugisha mugubwe neza mwe mwarimu duteze amatwi yombi kandi tubifurije umugisha w'imana n'imirimo myiza aho muri kugira ibyo mukora imana ibaheza heza kire data mwiza mu izina rya yesu kirisito ni imbere y'amaso yawe ndagushimiye cyane data kuko uri imana idukunda uri imana ikunda abaremwe bose mu izina rya yesu kirisito turagushimira kuko uduhaye kuganira no kuvugana kuri iki kiganiro reka kigirire umumaro abacyumvise mu izina rya Yesu yisukirisito ugirire neza rero n'abakozi bawe twari kumwe mana nziza kandi ukomeze guteza inyota n’inzara abantu benshi baguhindukirire yesu wazubawe ngwino utuvire hareruya kandi uvira isi yose kubu utu udutabare no muri iki gihe cy'icyo cyorezo mana ugikize muri iki gihugu cy'u rwanda ndetse no ku isi hose turabigushimiye mu izina rya yesu amen